Reka ntongere ngusuhuzana ariko ngwani ikaze mukunzi wacu dama udukurikira umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo uruhagaciro wamaze gukanda subscribe. Nibutse nawe utari wayikora kuyikora kakanya kugira ngo buri gihe cyose dusenga cyangwa se ikiganiro ujye ubasha kukibona mu bambere bityo tubashe kubana mu makuru ndetse n'ibiganiro tunyuza hano kuri Ukuri News TV. Bahaye ikaze rero muri aya makuru y'ingenzi, amakuru yize wabacaracara ku bindi binyamakuru, dore ko tuba twegeye imboni zacu tukabasha kuyabatohoreza. Rero unyemerera untize umwanya wawe mutoya tubashe kurambura hamwe izi page z'aya makuru, dore ko ari amakuru abacaracara ku bindi binyamakuru. Reka twihuse cyane tutagutindiye tuze kukugezaho ku kibuga cy'imirwano aho M23 FC Forever Congo yaje kuba isakirana n'igisirikari cya leta ya Congo FARDC mu mirwano yabereye Bweramana, Minova ndetse Mbati, Mubambiro ndetse na Rubaya. Aho hose turaza kuhakugezaho aho na Rucuro byaje kuba byafata indi ntera, ikaba imbarutso yo kuba M23 yafashe imihanda nka Ishasha ndetse n'uwo mupaka wa Ishasha kugeza ubu ngubu ukaba ubarizwa mu maboko ya M23. Reka rero tukubwire ko kuwa gatandatu herutse ariho M23 yabashije kuba yatangiza umurwano ku gisirikari cya leta ya Congo, aho byari byemeranyije ko mu biganiro byabereye i Rwanda haba ku bacurabwenge cyangwa se imboni za leta y'u Rwanda, aho zahuriye n'abacurabwenge ba leta ya Congo bakabasha kwemeza aka gahenge guhera ku cyumweru ko kagomba kumara ibyumweru bibiri, aho M23 yahise isohora itangazo itera ishoti ibyo byemerejwe i Rwanda ivuga ko yo itatumiwe, ari nako itagomba guhita ishira ibyakubiye mu masezerano igihugu cya leta ya Congo cyagiranye na leta y'u Rwanda kuko itigeze itumirwa. Reka tukwigarukire ku kibuga cy'imirwano tukubwire ko muri Goropuma ya Binza ku birometero bikeya cyane bitarenga 60 uvuye Rucuro ariho haje kubera imirwano, usibye ko yari idakanganye kuko M23 ikigera ku birindiro by'abazarendo cyangwa se Mayi Nyatura, kuko bose bari bafatanyije ibyo birindiro. Ingabo zahise zita ibirindiro zirirukanga, M23 ihita ikaba aho ngaho kugeza ubu ngubu, aho ku cyumweru ni ku munsi w'ejo Ishasha ku birometero bikeya bitarenga 12 hafi na Buganza, aho M23 yaje kuba yafata umuhanda Ishasha ndetse n'umupaka uhuza Uganda n'igihugu cya Congo, ikabasha kuba yawibikaho kugeza ubu ngubu ukabugenzurwa na M23. Reka tukubwire ko amakuru dukesha radio Okapi kugeza ubu ngubu iravuga ko hariya ku mupaka wa Ishasha ndetse n'imihanda ya Ishasha hariya Minova kugeza ubu ngubu birimo biragenzurwa na M23, ni nyuma y'imirwano yasakiranyije uno mutwe wa FC Forever Congo n'ingabo z'igisirikari cya leta FARDC. Kugeza ubu ngubu rero Nyamirima ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye harimo umuremure Pinga ndetse na Bihambwe, aho ngaho ntiwakwibagirwa Rushonga hepfo gato kuko ni hafi naho ngaho Uganda. Kugeza ubu ngubu bikaba birimo kugenzurwa na M23 nk'uwo murwano wasakiranyije ingabo z'igisirikari cya Congo FARDC ejo ku cyumweru ndetse n'uwo mutwe wa M23. Ni nyuma gatoya aho M23 yagiye ishinjwa kugenda igirira n'abo baturage, nubwo Congo yigiza nkana gutya ariko irengaho ikanavuga ko kugeza ubu ngubu M23 iriko irafashwa na Uganda, ahitahwemye kuvuga ko irimo irafashwa n'u Rwanda, ibintu u Rwanda rutigeze rureka guhakana, ruhora ruhakana ruvuga ko nta nkunga cyangwa se ubufasha habe na gatoya rugenda ruhereza uriya mutwe wa M23, ari nako amahanga agenda yibazwaho cyane, mbese ubushobozi bw'uyu mutwe M23 ugenda ukubita inshuro ingabo z'igisirikari cya Congo FARDC ndetse n'umurava, imyitozo ndetse n'ubunyamwuga, aho M23 ibikura kugeza ubwo igenda ikubita ingabo z'ibihugu bigiye bitandukanye zikubiye nko mu muryango nka SADC, MONUSCO zahagobotse mu minsi ishize, kugeza ubwo M23 yabahindishije ikabamenesha bakabasha kwirukanka, aho M23 yo igenda ikabasha kuba yakoresha inama zigiye zitandukanye, ari nako yizeza abaturage umutekano, ari nacyo gituma abaturage bagenda barushaho kuyikunda kuko
nuko aho M23 igenda ishinga ibirindiro cyangwa se uduce igenda ikapa, usanga abaturage bagiye bafite umutekano mu buryo bugiye butandukanye, ndetse bakabasha guhahirana kenshi no gusurana nta kibazo ubona bafite. Ku gahenge rero kari kumvikanweho na leta ya Kongo ndetse na leta y'u Rwanda, kugeza ubu ngubu ntikabashije gushirwa mu bikorwa, kuko kugeza ubu kari karatangira ejo ku cyumweru hashize, ari nako M23 yo yahakanye ibingibi bivuga ko aka gahenge itabasha kuba yagashira mu masezerano cyangwa se itabasha kuba yakubahiriza aka gahenge kumvikanweho n'ibihugu byombi, kuko ngitigeze itumirwa. Ari nako umukuru wa M23 Sultan Makenga ndetse tibagiwe na Wiringoma Lawrence Kanyuka hafi bahise bajya kutangaza amakuru bavuga ko nta mpamvu babona, ndetse nta n'urwitwazo nta n'ikirego babona cyo kuba batakubahiriza aka gahenge, kubera ko iyi nama yabereye Angola i Rwanda muri Angola itageze itumirwamo na M23, ari politike y'ibihugu ariko atari politike y'impande zombi zishamiranye nk'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'igisirikare cya Kongo. Ari nayo mpamvu M23 yanze cyangwa se igatinda gushira mu bikorwa aka gahingi kari kumvikanweho n'u Rwanda. Kugeza ubu ngubu Uganda yo iricecekeye, aho kugeza ubu ngubu igenda ishinjwa nayo ibirego bigiye bitandukanye, bivugwa ko ishigikiye cyangwa se itera inkunga uriya mutwe wa M23, yo ikavuga ko nta mpamvu n'imwe, kubera ko iri muri SADC, ibihugu by'ibinyamuryango bishinzwe gufashanya cyangwa se gutabarana aho rukomeye. U Rwanda rero narwo rugenda ruhakana ibirego bigiye bitandukanye, ari nako ONU igenda igoreka imvugo k'inama yabereye Angola muri Rwanda muri Angola, ivuga ku kibazo cya Kongo, ari nayo yari yahuje bamwe mu bayobozi ba leta ya Kinshasa ndetse n'ab'u Rwanda, bivuga ku mutekano muke w'uburasirazuba bwa Kongo, ari naho bemeje aka gahenge. ONU nayo yarahagurutse ivuga ko ngo mbese amateka cyangwa se imirwano iri hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Kongo igiye kuba yabasha guhagarara, ari nako Minisitiri w'Intebe yahise avuga ko ibingibi bitagakwiye, bakabanje kumanza kumva ikibazo neza. Reka tukubwire ngo Koloneli Nanga nawe arageraniwe, aho Kongo yabashije kuba yakongera gushaka kumuburanisha mu mizi, noneho gikamukatira igihano hariho n'igifungo, ndetse akabasha kuba yahigwa mu buryo bugiye butandukanye. Nubwo ari ibintu usanga bikomeza kugenda bivugwa, ariko bitashoboka habe na gatoya, kubera ko uyu Koloneli Nanga yamaze kuba yakihuza na M23, ndetse kugeza ubu akaba ari umufatanyabikorwa ndetse ari inshuti ya hafi n'uyu mutwe wa M23. Amakuru yo nakagaruka, we kanda subscribe ndetse usige igitekerezo cyawe, ukande like, bityo tujye tubasha kubana mu makuru ndetse n'ibiganiro tunyuza hano kuri Ukuri Niyi TV.